Reka ngusabe funga umwana bukwaso wako yakora hashaka hobera uhwereremo ugwane buzopfu ngwahizo muzirwanda uhindura umusanga kaputsuri mana tsebe ndarenda yamarira surani Imana rugambye kabaganije kabicoza migo Rwanda Imana miru mujyana bari nyamigwa munda imbabazo bayidamore mari cyane kujya Kameramani bakora akazi kabo kufotora beza n'ingoro kandi no foto wajyana kuri banki bakaguzanya rwose bagenda bahire rero munde muri bane mu maso nanjye munde bakabugeni bacomereje mu maso babonye mwakana mujisho babonye mo fisi na fiyete jiri na jari tunashaka bagambye na Joseph kandi umva mukuru wa babona umukobwa mwicaye bakayitwaje umutima w'utera mama Step by step, slow and steady. Mama smiling, hearts are ready. You are walking, white dress shining on brown skin. Every heartbeat feels like family joining. His eyes, rings are shining like the early morning sky. Kids are spinning, tiny footsteps in the dust. All our stories find a future in this trust. Many voices, one forever. You and me stand together from the aisle to the dance floor. Love is calling. Kuri twe wihererwa icyubahiro cyo gushimira kuko iyi minsi yose ishize twitegura uyu munsi ubushoboje nk'Imana ishobora byose uhabwa icyubahiro. Tugushimiye ko dusohoye buri munsi turi bazima, twe abasangwa n'abashyitsi twese duteraniye hano. Tugushimiye uburinzi bwawe warakoze, izina ryawe rihimbazwe. Amen. Tukuragije gahunda tugiyemo rero, kugira ngo gahunda tugiyemo uri hagati yacu. Abagiye kuganira bose n'umuyobozi w'ubukwe bose ndakwinginga kugira ngo bayobore, kugira ngo ibibera ahangaha byose bibye kuguhesha icyubahiro. Komeza uturinde mu izina rya Yesu. Amen. Yadutoje Yesu ashimwe. Amen. Amen. Muvandimwe
Hezron karame turakwishimiye mwakoze cyane turakwishimiye Imana yakugiye imbere yakoze rwose natwe twari hano dufite amakuru y'uko dufite umushyitsi yego iyi niyo mpamvu rero mpagurutse kugira ngo turamukanye maze iyo mvugo bavuga bakira umushyitsi w'icyubahiro nkawe cyane rwose kandi igihe uri iwanyu yego nta jambo nigana urakoze reka nsabe ababishinzwe hano mu Gisaka rero tugira ibinyobwa ndabizi tugira inzuki ndabizi tukagira ubuki ndabizi noneho burya tugira n'ibitoki ndabizi burya duhinga n'amasaka cyane iyo rero tubifite byose niba byitwa inturire ntegereje ubusanzwe umusangwa niwe ubanza ndabizi urabona ko nanjye nategereje uyumve neza inkuru ni ubwo buki kandi utanga igisubizo nakubwiye ngo wiyumve yuko uri iwanyu nabyumvise yego mujye bisomeho ongera abatware banywa byiza ijambo ry'Imana baryumvira mu gutwi inzoga bayumvira mu mu kanwa Kinyarwanda unyoye aracurura rero karame hari uburyo dusigaye dutuma abari hano bose nabo bibageraho murakoze cyane murakoze cyane noneho turashimiye genda tuze dukomeze igitaramo cyacu mutima wawe umuhe wose uko ungana umenye kwagukunda umurinde kubabara gukunda ahubwo rero gukunda utagukunda uzi neza ko bibabaza kandi umenye neza yuko nawe byo gushikira mbe muntu ukunda wese ngira icyo ndakwibariza hari icyo wabonye icyo kurutira urukundo gukunda uzi neza ko bibabaza kandi umenye neza yuko nawe byo gushikira mbe muntu ukunda wese nzira icyo ndakwibariza icyo wabonye icyo kurutira urukundo gukunda
bamutereka ubuki bwaha mu gisaka, asoma intama ya mbere yumvira aryoshye, bwari ubwo mu gisaka cy'imigongo. Bazana ubwa kabiri bwo mu gisaka cy'igihunya, yumva buraryoshye. Intama ya gatatu yayimiranye n'ijambo ryamugenza agataha atarivuze. Basanga mu gisaka kwakira twabigize umuco, ariko gutaha utavuze ijambo bitewe n'ubuki baguteretse, dusanga nanone ya ntumwa ntiyari intumwa. Hamwe n'umuryango rero mpagarariye twabaje kubashimira. Yego. Tubashimira ikaze mwaduhaye, tukongera kubashimira muri ibi birori tugiye kwifatanya namwe kubyizihiza. Yego. Kandi nashidikanya ibi birori birimo umugisha n'amahirwe. Nyemera rero ujyejuru gusangariza intwerero, ufite azongererwa. Yego. Reka nanjye intwerero mutwerereye. Ezero, ntabwo umuco wacu turatwerera. Twaratwerera rwose. Kandi nibyo dusangamo. Cyane rwose. Umuryango wawe n'umuryango wanjye. Yakoze. Buriya umuryango wa Musonera Patrice mpagarariye. Ndabizi. Dusanzwe dutwerera n'umuryango wanyu. Iyo niyo mpamvu uzanye intwererano. Intwerera. Ndahekereza amaboko abiri. Nuko urakoze cyane. Ubwo rero mu minsi mikuru twarimo uratutwerereye, reka dutuze rero dusangire noneho. Urakoze cyane. Dusangire. Ese mumere ibiganza mwabone. Ni gutwerera ukaba uyakiriye. Murakoze cyane. Urakoze cyane. Irindi ndarivuga ageze hariya. Yego. Kandi urakoze. Yego. Kandi washimire abateguwe na gahunda. Yego. Ndagira ngo rwose uze kunyemerera, muze kumbonera mu mwanya kuko ijambo ryo ndarihorana, ariko umwanya ni mwebwe muwungerera. Murakoze. Yego. Kandi igihe cyose wumva ufite icyo ushobora kubwira uyu muryango, ufite uburenganzira. Murakoze cyane. Kandi kuko ari iwanyu, nta kwibaza uti biragenda gute. Oya, twaguhaye uburenganzira, twakwakiriye noneho mu muco wacu nk'abanyarwanda, ariko noneho nk'abantu bubaha Imana. Ni ukuri. Umushyitsi ni umugisha cyane. Ubu mwaje rero mutubereye umugisha cyane. Dufite umugisha kubera mwebwe. Namwe ntacyo mwasaba rero ngo tukibime. Murakoze cyane. Mwamushimiye mwabana. Nimufashe tumushimire. Ndagira ngo rero uzi ko nazanye ubuki. Yego. Kugira ngo tubuganireho. Yego. Turi muri iki gitaramo. Ni banyaruki. Ubuki. Yego yego. Kugira ngo tuganire muri iki gitaramo. None se ikarame iyo watwerereye ntabwo twayiganirira. Oya. Yego. Yako gana rero kwa irahari. Irahari aho kwa musore wanjye ari hehe. Ndabona yaje hageze. Abanyura mudatenguha hana we rwose. Yego. Ubu ni ubuki butushye. Yego. Nakuzanye ngo tubusangire. Yego. Muri iki gitaramo. Uriya rero No alcoholique, rendez-vous, sparking, gezafya. Bivuze ngo naguhaye rendez-vous, uyu munsi uranyiteguye kandi bihagije. Uriya rero yego. biragaragara ko n'ubundi hari aho ibyo dukora yego rwose. n'ubundi ndareba ubuki ku jisho nkabashima ntarabona, ariko sitabushima. Ibyo biganza bashimye batarasoma, amashyi mwokagira Imana mwe. Umwanya ni uwanyu, n'iyi nyungu irahumura. Ku ishusho y'ubuki Hezironi buraryoshye, bwose buraryoshye. Reka rero byemeze nanjye soma. Byemeze usoma. Ko n'ubu ubanza twarengeye urwengero rumwe.
ntitwahuguwe hamwe se ntubizi kuva cyagiye duhuguwe se amasomo ntitwayafashe twebwe rwose urakoze cyane ubwo rero ngo washakaga ko tuganirira ndaje tuganire rwose ubu tubonye uburenganzira reka nguhaye uburenganzira tuganire murakoze cyane ikinyarwanda ni inzoga yo gusaba ijambo wabimenya nk'uko nabashimiye reka nongere nkomeze mbashimire ngira ngo ushize naje hano ndi kumwe n'izindi ntore ariko ntabwo zari umuryango mugari ntabwo twari tuje mu gitaramo nk'iki ngiki nari ifite yego uranyemerera umbera ifura rwose icyifuzo nari ifite cyari icyifuzo cyo gusaba irembo iryo rembo ryinjira inka rigasohoka umugeni mwararitwemereye twaranezerewe n'ubu munezero wacyari wose kandi turacyabashimira none rero nyakugira amahirwe n'umugisha nagira ngo uhubwire icyifuzo nazanye noneho yego naje gusaba umugeni muri uyu muryango yego nongere mbisubiremo naje gusaba umugeni muri uyu muryango iri jambo rivugiye muri iki gitaramo twatarama tukageze ejo n'ejo bundi ariko icyo nifuza ni uko nataramukana umugeni muri uyu muryango wanyu murakoze yego urakoze heziro amasezerano yari ayo kuzagaruka ni ukuri none wagarutse cyane aba banyamuryango ubona hano amakuru barayafite ni ukuri akoze amakuru y'icyo gihe yego n'ibyakozwe muri icyo gihe waje uti nje gusaba umugeni rero cyane rwose kuko n'ubundi wafashe irembo ryinjira inka rigasohoka umugeni cyane rwose wagize neza akoze kubera ko umugeni ni uw'umuryango ndabyumva buriya umuryango rero uri hano yego nkagira ngo hano mu rugo rwa Musonera ndabyumva mu banyamuryango ba Musonera ndabyumva dusanzwe dutanga abageni urakoze kandi twishimira n'abaza kudusaba abageni ni ukuri bigaragara ko turera neza niyo mpamvu nawe watinyutse kuza kudusaba umugeni cyane niyo mpamvu rero n'ubu nyikwita yuko uri umugisha muri uyu muryango urakoze rwose icyo waje gusaba ni igishoboka bibiri ifite uburyo ibitubwiraho ariko n'umuryango bwite hano mpagarariye ufite uko ubivugaho yego buriya rero reka mbanze mbaze abanyamuryango turi kumwe hano yewe ku cyizere ngufitiye icyo ni icyanjye nk'uhagararira umuryango ni ukuri ariko reka mbaze umwe mu basaza bari hano imbere maze duhuze numve yuko duhuje igitekerezo ahasigaye nguhe igisubizo ndategereje reka uyu muvandimwe muraho neza siro karame karame nawe igihe turukanira ntabwo nawe kandi ibyo navuga ari birya yantuka mu kanwa ntabwo ryavuga isirori none rero uku niho kwawe kandi uragusangana yego jya imbere ahubwo wowe gusa isaba byose ubikore murakoze cyane ese mwabona amashini karame arakoze umuvandimwe ni ukuri pe uko natekerezaga nawe niko yatekerezaga cyane nawe akuzi neza arazi nk'uko nanjye nkuzi neza rwose ubwo muri uyu muryango rero wamenyekanye
cyane. Buriya rero nk'uko nakubwiye tugira abageni, ndabyumva. ntabwo tugira umukobwa umwe. Oya. nawe rero waje gusaba ufite uwo wahisemo. Ni ukuri wagira ngo urimo urandeba mbere. Yego. ubwo uwo wahisemo rero mutubwire. Iyi ni inzoga gusaba umugeni. inzoga gusaba umugeni cyane. Yego. maze ubundi bigezeyo maze gusaba umugeni. buriya rero inzoga ndayishyikiriye kandi ntugayirwa. Oya bambe. ahubwo ndategereje. Urakoze. sawa. noneho Karame. ubu se n'izi ngendo zigabanije kuri umugezi uri umushyitsi w'umunyacyubahiro kwicara uza nuvuga na hariya ndakwemera. Ni ukuri kandi hateguye neza nahashimiye. uze ahasigaye umbwire bikunika. Murakoze. Ubwo rero umugeni saba ndamusabira Ntamuhoye Egide. Nanone reka ntanguranwe mvuge umugeni saba kuko ubu hari ushobora kuntanga iryo zina ugasanga aramuntwaye kandi naje kare. Yitwa Nikuze Chantal. Nararepese rwose nararepese kuko ubundi inzoga nshya yarivuga ugasanga ntaje kandi naje kare. Kandi murakoze. urakoze cyane Hezro. Karame urakoze cyane. urakoze cyane. kandi ubwo umuhungu wawe Yego. yabivuze yaramubonye baraganiriye. ubwo rero ntabwo nk'umuryango wa Musonera, Yego. ntabwo Chantal turicara ngo tumutange. Yego. ntabwo bivuze yuko ari wowe umushaka gusa, hari n'abandi. Ndabizi rero mpamvu navuze rya zina kare. ariko waziye ku gihe. Ni ukuri. hano rero Chantal afite ba se wabo. Ndabyumva. se wabo umwe yabishyigikiye n'abandi nta muntu ufite impaka. ariko Chantal afite ba nyirasenge. Ndabyumva. ba nyirasenge rero reka tubahe uruhushya Ndakwa neza ndabazi. babitwemerere yuko Chantal bakwemera kumutanga Ni ukuri. bakamuha Hezironi. Yego pe ndategereje. nibabyemera noneho nanjye ndabivuga nk'uhagarariye umuryango. Rwose. muraho Uraho neza. ahubwo nuko numvise bavuga ngo hari umwana Chantal aracyari umwana. Uko se? aracyari umwana. Yego Chantal arakuze ni Yego. umukobwa wizuba kubaka rwose. turamuhaye Urakoze. turamuhaye twese mbese. Ni ukuri. reka nshimire na nyirasenge. Na nyirasenge. buriya ahamije ko Chantal atari umwana. Reka twongere tumushimira ariko. ahamije ko nanjye mu izina ry'umuryango Ni ukuri. umugeni turamukwemereye. Murakoze cyane mukomeze. reka rero dutarame. icyari kiguhangayitse kibonye umurongo. Ariko uguze umunezero ufite Vincent. nabyiteguye. hano iwacu bajyaga bavuga ngo babare ingata. none ingata ubu ngubu Vincent. Ndabashimira. nzibaze ndabona wazigeze ku rwego Sasa sindakoraho. ngo uko baturaga bagendaga babara ingata Babara ingata. akaba arizo bagira aho bazibika zagera ku mubare ukenewe. Yego. None ubu ukoze baramukompiye tugasanga neza zabonetse zakwiye. urashimye rero kandi burya ishimwe ryakirwa neza. Murakoze cyane. urakoze gushima. Murakoze. buriya no mu byo dusoma ngo mu minsi turimo hari abantu b'indashimwe ariko wowe ntubarimo kuko urashimye. Ndagira ngo rero urakoze cyane. Ndagira ngo unyobore. Yego. Si byose uyu muryango ubwo ari wo uhagarariye buri urabaziho hari abaturutse mu majyaruguru mu majyepfo n'ahandi n'ahandi. Rero simpazi. Yego. Wanyoboye kwa nyirasenge w'umukobwa. Yego.
rwose nyobora kwa nyirasenge mukuru. yego weno muyobora Kwa nyirasenge yego nyura hano ukatikona hano yego yego urakoze n'indagaruka iba hafi. mfite umusaza turi kumwe hano Ndabyumva. ndagira ngo atubwire igikurikiraho Urakoze. kuko ibyangombwa byagaragaye. Yego. uyu musaza yitwa Tadeyo. Yego. reka agira icyo akubwira. murakoze. Buriya rero data Karame nawe, buriya ngitangira gukura nabonaga uriya musaza ushaka umugeni kuva na kera, uretse n'ubu. Buriya tugomba kumukosha Cyane rwose. aranyemereye ngo mukoshe. Urakoze. ubwo rero icyo niyo cyari gisigaye, Ndabyumva. tugiye kuwukosha. Ndabyumva. Iwanyu n'iwacu dusanzwe tuvuga rumwe kandi tukaragirana. Urakoze. Kwa Sebatashya nari ndi kureba, Nari mpari najyaho. ntabwo ndajya hejuru yaho, sindajya no hasi yaho data. ubwo niba yazanye inka 8 akazishyira hariya, muzishyire mu ruhongore. murakoze. Igisubizo cyiza cyiwe si ubwa mbere si ubwa kabiri. yego Kandi nyirango musanzwe muzi ko iyo bankosheje zirakwere nta ntege zijya zigira. yego Ugize n'amahirwe n'amafamu yacu aregeranye. yego Yewe nawe musarahazi nuko atari hano hafi nawe yabibabwira. yego Izazindi kandi zimeze neza ariko ndazemeye kandi ndishimye. Ifite urwakanakana, izifite ubwari bwatanga umukamo, sanga ari inyana nziza zikwiye mushiki wanjye. Data yabihamya n'ukuri ko azikunze. Tugira Imana Kagame n'u Rwanda. Cyane rwose. yarazitegereje rero, Yarazitegereje. ubwo yazishimye. Yazishimye. ko yazishimye kandi nawe wazizanye kuko uzishimye. Cyane. iyo niyo mpamvu abuze ati ziri mu rwuri. Ni ukuri rwose. ziri mu rwuri rero Yego. kandi ziremewe, nta zindi wazana ziriya zashimwe. Yego. ubwo inkwano turazemeye. Murakoze cyane. Imana ibahumurije akajya iwabo. Urakoze cyane. Ni ukuri. biranejeje Cyane. reka tubaramutse. sashimwe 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 turabishimiye. Nanjye ndamutsa. yego Ndamutsa nawe. Ndamutsa nawe. Ashimwe cyane. Murakoze kandi. Yesu ashimwe cyane. Murakoze n'ukuri. Ese bose ko wagira Yesu ashimwe. Yesu ashimwe cyane. Murakoze. ezero Karame. ntabwo nshidikanya rero. Babafotoyera. reka babafotoye. Bafotoye neza ifoto. bafotoye. muri iki cyifuzo rero abantu baje wa Ndabyumva. buriya ntibabasuhuza. Uvuze kandi aricyo nabazaniye. Nicyo nabazaniye. musuhuze Nicyo gusuhuza. iwanyu hakeye. Muhanuka ryari muri nicyo gusuhuza. Murebe n'abasenge murebe n'abandi bose ngenda bose. yego Nta mujyamba barimo. Ugende mubareba neza muraza. Reka tugende bakuru. Nanjye ntibamukubaho urugondo ntiyabona umugongo ngo azabahekere.
mubyeyi nyakugira Imana utwereke ugeze mu bigemo n'izanyowe zasubizwa amagambo nyahariye nankana. Murakoze. Yego. Yango Vincent. Karabe. Mu basore bose urabona ko bakeye kandi n'urugero rumwe. Yego. Ariko hari watoranijwe mu bandi. Yego. Reka nyemerere atera urutambwe. Yego. Urahita umubona nawe. Yego. Murakoze. Mundu n'amashyi. Agenda rwose. Ezro. Karabe. Muhoza amagambo niba wari uvuze ngo ni isibo. Egide ndamubonye. Uramubonye ngo rero wahurira yakakubwira. Nakwishimiye. Wari watubwiye ngo yabegutse umugere wanyu. Yego. Ngo reka ndamutse n'aba baherekezaho. Yego. Sashi. Turabakiriye mu muryango kandi Imana ibahe umugisha. Murakoze dawe munyemerere twakira umukwe. Nguyu umukwe umusore w'umusiri muri Smart usobanutse ubabaye y'imyozo wishimye mukomera amashyi akaburwangiza umugabo. Nguyu sati basumba umusore uri seri yagasatsi kakamenye wagira ngo kavuye muri Darayikirina. Izo bisa na Metisi n'umunyarwanda wuje ibyangombwa araseka amasara agaseseka ku mana. Ubwanwa yabuconze neza nka pasiparumu zo mu bapadiri n'umupatoro. Yaje kwa sebuko yambaye sandali ngo atwereke ko amano yatameze nka tangawize n'amano y'imfura. Nimwongere mukoma amashyi mumushime mutamushiha. Agiye gutambuka atambirizwa ikamba. Ubu yazamuwe mu ntera nagira ngo mumuhereze impundu gatatu nk'uko bisanzwe. Kandi ko rukansubirize hahandi birabari sawa mumuvugirize impundu gatatu. Iyo gatatu niyo kukuzamura mu ntera uyu munsi ubaye umugabo. Twari imiryango ibiri none turemye uwa gatatu. Umunsi ugira ibice bitatu. Abana bitwa amazina ni batatu. Ibyiciro by'ingabo ni bitatu. Inkoko yabitse gatatu. Petero yihakana gatatu. Yesu aterwa imisumari itatu. Ku musaraba bari batatu. Azuka ku munsi wa gatatu. Hari ubutatu butagatifu. Turemye umuryango wa gatatu. Baguhaye impundu gatatu. Nibongere bagukomera amashyi gatatu bakwakire mu mugabo. Muririmbyi uragenda usuhuza bariya basaza uhereye ku nkingi y'amacumu kuri uriya mupatoro w'umusirimu ugere ku nkingi ya Kanagazini ya Nyirurugo maze ukereza abandi ubuhake na pare wapanze imigisha nta byo gupima ipura. Mugende barahaguruka bakuzamure mu ntera hamwe n'abakugaragiye ubakereza ubuhake. Umuririmbyi yaravuze ngo ku musaraba nahakuye indirimbo nagezeyo mpindurirwa umwambaro naharo uwayigezeho yari kivume ndahageze umutima uratsindwa mpindurirwa umwambaro naharose umuzingo wanjye nagabanye kuri ya migisha bazajya bamugenza bazafata imyambaro y'umwami bayimwambike bazafata ifarasi umwami akunze kubaha dore uko
kw'Imana niya uburebure bwawe Mana nawabuheza ubugari bwawe Mana ntabwo nawabupima uri Imana ikomeye ifite imbabazi burya Imana niya eko kw'Imana ni eka munapenda Yesu sema amen eka munapenda Yesu sema haleluya Hallelujah. Shenye tubane murukundo tufitanye ukwanga wese abayikoze ubusa utagukunda kundiki mama we anyibutsa ebyendo y'icyo kibibi cyamubimbuye mu buranga kikamuze emera mu gituza kikamurangiza mu mukono numiho ogendanye mikore kamuke mu rwiku rukarwite tereza rugatwika ukumuririmbo ugashyuruhimbi ukumuririmbo ugashyuruhimbi ijoro rikimbo kukimura atuwagira anura n'ibihenda akamumwanya wo kumuhimba namuhe eramugihura umusukira gimuhugeho naramubo onyabuno muringa andabutswa tanzira karirimbo abakobwa b'iwacu abakobwa b'iwacu ni beza cyane nibagira uburyohe ishenge bahora n'urugwiro
n'abakobwa b'iwacu bararakagwira. Urasohoka udatinya, seruka bakurebe maze she yugarika ibyanyu. Ishegetse ko yawirera nyabusanze kiramushushanye. Ishegetse kiramushushanye kandi mugabire gaju. Wemeye gukamisha ndaruduhaye umwaka nyambirwa we amatage n'irungu. Wakuze uteteshwa n'abakubya yukundwa n'indahemuka basaza bawe urabe hose nyambirwa. Tuzahora tugusura urabeho nyambirwa ikeyewe uwo mwiza uduteye irungu. Nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano. Usitara umwirahi rumuri mpete kananura musize. Uwo ni mama wawe uduteje amata jyura tuzize iki wibabaza umuryango. Akavuyo kabiharwe uragasize urungano wakundaga urarusize urabe hose nyamibwa. Tuzahora tugusura urabeho nyamibwa ikeyewe uwo mwiza uduteye irungu. Nyirabayazana ninde ugukuye mu rungano. Nyabusa amata by'amateragahi inanamanyaga adutwaye uw'ingenzi bakobwa aduteye agahe. Mbe mutoni wacu mbeho pe wacu sibira rimwe. Mbere ni mumugurize babyeyi ikarumunaka we n'abasaza ba ubasigiye nde.
menya kuko wasigende umwiza aziyambazane wonderful mbeba batoba we watetesheje bo baziziki nshuti yawe hope aziyambazane inabazanye na titanti narihe azamubwira iki aramusizarakiye inabazanye na titanti narihe azamubwira iki nagashikike ye azagahoza ye windiriza abana mama wikwiririza abana shenge nimumurangamira umukundwa mumusanganiza amashyi menshi mumurangamire ngiyavuka mumuhimpundu niyagiye zivuga urwunge muraho sashima hano rero urabona umuryango wawe hano twari dufite igitaramo wari ukizi ariko hari ibindi byavutsemo dufite umuryango hariya ku rundi ruhande witwa Egide bamuzi yego uyu muryango rero ni umuryango wa Egide baje hano mu cyubahiro gikwiriye baje kudusaba umugeni bavuga yuko ari wowe bashaka kandi twebwe abagize umuryango wawe uriya muryango turawusobanukiwe dusanzwe tubashyingira n'abakuru bawe na ba nyogosenge bariyo twabonye baje muri ubu bukwe tubona ari umuryango mwiza mu mpinamvugo rero buriya twagutanze ngo ujyane na Egide mujye muri uriya muryango twagukundaga tuzakomeza kugukunda kandi tuzagusura ni umuryango twizeye dusanze ababyeyi natwe tuzakomeza turi ababyeyi bawe nta mpamvu rero yatuma ushidikanya ngo nubwo mu muco byemerwa ariko uvuye iwanyu ugiye iwanyu Hezro karame wino hano naje kubaza imbere y'umuryango urabyemera urakoze cyane mumumpera amashyi yakwemeye yemeye ko aza mu muryango wawe yego uwo wasabye n'uyu nguyu Chantal Imana imuhumurije yego yego Egide ngwino nawe wantumye ngwino
Niwo nyekare. Nuko ndabona ari. Ngwino tambo. Watu Yesu yuko n'uyu rwaje ndarurangije ngwino ngiremo rero abo basaza be bariye kamayi nk'abakomando ubwo bazaga mu rugo batumaga gasoda kugira ngo utere umutomo uterete babigizemo uruhare ntibabaye ikirogoshya wabatumaga miti bagaturuka Hanyakarami bakajya kuyugura Rusuma kugira ngo basange uri gutereta sister nawe bahereza urwandiko baze kujya muri Sun City Hotel bashyira akaguru kuri kene nyina bisengerera abagenzi babo bavuge ngo twasohoye sister dore icyo tubarusha shayi wacu turashyingira baho urwandiko ushyiremo $100 uhere kuri uwo wirabura nka Rudahigwa reba uwo wirabura buriya niwe wanze guseka urabona ko yariye kamayi nk'abakomando ayinya uwarasoma ntarigata n'inkanjaha inyota ibimuhagaze mu irugu jya kwa Kimasa cy'amaboko naho none n'iteka ryose turagushimira umwana ngo ukombe kuko yarushije abandi isumbwe mwabonye rero isibo basohokanye iya mbere y'abari bakenyeye ibikwembe ni bariya bari hariya ni bakuru be bashatse mbere bageze mu rugo ari Cyanzayire bamaze kuba bacyaradamaraye hejuru pareshyi kiri iyo nkoni reka ngusabe funga umwana bukwaso wako yakora hashaka hobera uhwereremo mugwane buzovu ngo ahizo zirwanye uhindura umusaya akaputsura imana yamarira sura yabo naraseka amata magato kati ntomboye bogare umigituza kingana dada matera nareragetse matera ugera ugitenga marima akaputsura imana nyemerera maze hopo uhagarara urebe photography baguhundagaze impeta nziza baragira bati impeta gukunda ruzira konji ntazagukoza ikoni ku mubiri azaguhunda nido azakurinda jido zamura urutoki yatoranyije maze ubwire abakobwa baraha zamura icyo kiganza umwambika iyo mpeta ubabwire ngo mwambonye akomanda we araseka ati nanjye nuko aputsuri amashyi masobanura akagendera ku igare nyemerera kandi umuhundagazeho iyo mpeta umubwira uti isaha itatse diyama mubiri ukeye mugirene ati ko ntwari ubwenge naruhuka wari ugiye kuzasaza nyuma y'iyo mpeta umuhundagazeho urutoshya nkagaranyo magadu eno akikuniha kuci wotare inzobe yitamuye nubwo bazinye amatara yatumurikira nagira ngo sabe abakobwa baraha ubabaye yimyoza kuri uyu munsi mwiza wa mbere w'isabato nziza ayo mashyi muyakome neza kuko batweretse ibyiza neza basirimo ku nkweto y'isarasara tambuka ugenda uhobera umukobwa wawe ati warakoze kutashwaza ngo serere muri rubanda ati uyu munsi umpejeje icyubahiro umukobwa wanjye ati bavugaga ko dusa ati none uyu munsi turasabyeruye akomana mu ntizi ibiganza Rwanda Revenue umusoro w'amashyi yakuyeho yakomoye maze papa hobera umukwe wawe umubwira ati warakoze kutanyura mu cyanzu ati uzava iwanyu ujya iwanyu uzajya iwanyu uva iwanyu uhagarare hagati y'abana maze bagutamiriza imitako muri urwo ruhanga rw'uruhehemure kuko kukureba ni ukurarama hagati y'abana papa hagaze uruhehemure kumureba ni ukurarama mubwire tubudahangarwa ubukaka n'ubushongore n'igitinyiro cy'Uwiteka kizaguhoreho umuhereze n'iyo nkoni uti na Musa yarayihawe ajya gucungura ubwoko bwa Isirayeli ati uyu munsi mucunguye urubavu rwanjye amashyi masabana akagendera ku igare ati mawe warakoze uruwa agaciro gakomeye sobanuye byinshi mu buzima bwanjye baba ntacyo nabona navuga wamaye buri kimwe cyose nari nkeneye aho byari bigoye warahabaye ngiye kubaka urwanjye nzakubira ambasaderi aho nzagenda abari aho bose bakomye amashyi bati mama warakoze kandi warakoze uzamurinde urutoto uzamurinde inkoni ati mawe ndabikwemereye nanjye kuko umunsi wa mbere nza mu rugo nabatse amazi munyakiriza amata byatumye nkunda umuryango byiteka afata igiseke gisennye neza ati mureke ntibashyikirize babyeyi ati ukwibyara gutera umubyeyi neza abari baraho bose babifurije kuzagira ibirori nk'ibi buri mubyeyi uraha buri mupapa uraha maze natwe izaduhe guhamira
Afrobeat.com. kwe agiye gutsikira wa muhakabando. Reka mpamagare kandi wa mumama ungana nyirarumaga nyirakuru z'abasinga bose, umumama wabyaye umusore mwiza nk'uyu wewe kuba Raisa Sende mama acha blaga uonyeshe sasa nayo nigeze ibere ryawe zakabarinde ubundi bireza abangaba nta wundi muzabibwira byaba ari ukwemerera. Aba rero nibo bagize uruhare mu birori byanyu. Reka sabe kandi muzehe muzamutsi atwe wareze abakura ubari imbere kandi Imana ishobora byose ijye iguha umugisha. Nta byinshi bavuga, impetiruti zindi ni ugushimirwa mu ruhame baragushimiye, abari aha bagukomera amashyi urayakwiriye. Unyemerere warakoze mubyeyi aho nari uri umubyeyi w'indashyikirwa wowe warakoze. Mubakomera amashyi aba babyeyi impetiruti ziri no gushimirwa mu ruhame mwarakoze.
footsteps in the dust. All our stories find a future in this trust. Let many voices, one forever. You and me stand together from the aisle to the dance floor. Love is calling, dance some more. Hands up high, we sing your names. Different hearts, one burning flame. Many voices, one forever. Family crying, laughing, praying together. Call my name, I'll answer. Call again, I'll stay. Even when we're tired, we will sing this way. Your mother tongue, my laughter, your hometown and mine. All the cleansing colors blended in this bright. Many voices, one forever. You and me, we stand together from the aisle to the dance floor. Love is calling, dance some more. Hands up high, we sing your names. Different hearts, one burning flame. Many voices, one forever. Family crying, laughing, praying together. Nini no gushimirwa murihangana impano umugeni yaziteguye ntuzitange uba ari umunsi we w'ibyishimo nicyo kintu cyamubaza mu buzima. Reka dusabe Kazini Clementine atera intambwe atambuke, hari impano bamuteguriye. Kazini Clementine. Tugiye gushimira kandi secrétaire particulier Engineer Furu Mukoko, pare warakoze cyane, umujyanama w'ibanga warakoze Imana. Step by step, hand in hand, every heartbeat says amen. White dress moving like a prayer, gold bangles singing in the air. Mama smiling, wiping tears, all our elders drawing near. Ankara colors in the sun, little cousins start to run. You reach for me, I take your name. Two families learning one new flame. Baby, it's forever on this dance floor. Every little step of yours, from the aisle to the night sky. I will love you till my last light, oh yeah. Hold me in your heart, be closer. Let the joy keep pulling us over. Every drum, every laugh, every word I say, I choose you. I choose you every day. Your grandma's ring upon my hand, your brother's singing for our land. Soft ululations through, like blessings blooming into bloom. We turn slowly,
with garlands carved in stone. It's forever on this dance floor. Every little step of yours, from the aisle to the night sky. I will love you till my last light. Oh yeah, hold me in your heart. Chama mani. Ish. Mana ngoro wiguzi ngoma rutirwa imagare rwamabuka imamba marere rwakibura ingubita cyumangira amashyengo icwi uha ndavuga amahembe nirwigeneri y'amasimbi ku mugongo n'ibisengo yogo y'amabara mezi ndatirwa abahizi ng'abazungu bazibonye ngo nizakizungu ndabahakanira nimuravuga ibindi abazungu baturusha amataje n'amatiku nibaturusha gutunga u Rwanda tugira inyambo nibaturaducyuriye wa kagabo n'itsinda kagabo ndi umugabo burya n'ipfizi ipfupfarupufu nambara agatsinda nibajya banapfa kurera nuko basanga basangira ngenda biganza bigabo bigabiro nagenze mumberekere mbabwire kandi munega amatwi mbabwire sinsanga abanone baroswe n'indoto nandoro bigirira mwami wakoze mu byo gucudika mu ngeso zo gucumura ubwo muraza kumundira mbabwira ikinzanye nje kuvuga amazina yizakuwe mushiki wanjye ngo umugabo utagiye ikivuga Rwanda icyicaro uku nanjye mu ndebe bahanduye umugabo ku giti cyanjye ubwo rero iwacu turabatunze ibitatonze twe tubarizwa muri bamwe byacanzwe ubwo turi muri bamwe byakunze nakuze data ari umutunzi twanyoye amata dutemamwo amaraso akatugenda mu ijambo ry'Imana haleluya nanjye gufashwa mbere yuko nkomeza igitaramo rero muraza kunkundira mbanze nsuriza abo masanze nuko muraho miryango migari muraho namwe bacecuru b'ingori nziza zitari ingogo dore nahara nahabonye nabo basaza bageze imisatsi ibiri bamwe twakuze batoza urucanda rutaraca akenge bagacutsa imfura n'abucura baticuza ubwo rero muraza kunkundira mbanze mari mu ngenge ababyeyi nabonye aha nge nimutererwa ubwoba n'igihagararo cyanjye nge mureba hanakuriye mu nda mama navutse nzi ubwenge ubwo rero mubyeyi inka z'iwacu niyo zigeze i Burundi turazivuga nuko Ngereka gizo udatuma rwango buke mu gitondo zikarurinda danumagije danumye hamanga mbere ngakana kinga kashoni iraneza ryanga kurenga nanjye nanga gutaha inka z'abahinga zirahinganira mu rwuri ngereka inka y'umworo n'iy'umworo zibirahurira ku rwimiriro rw'amakombe ng'umwaka urimo ruzungu rutatse ibiganza ku ijuru marizana amaboko zikandangamiza amarira kuzura amato nkazinduka mu mwarimani bamari bamwe bazikira zinyana kikayira muti nuko mubyeyi rero ayora amahamba nababwiraga muraza kunkunda mbabwire n'amazina yazo nkwibaza iwacu n'imizitiro cyakasanga musangiza Amerika mbere n'amazina z'amugabo Imana rugambirega baganizi kabicoza migo y'u Rwanda Imana mira umujyanama n'inyamibwa nkunda Gimbabaza bayizamore mari cyane rwijya mu ngani shonga ticyacamuga derasari ciciri giburyo iryo musari kayibana umutuku derera kamirwa abana abatindi bakeneka yanda kujyana imihanda kujyana imanga izatereka ruhanga izatara Rwanda b'inga n'abantu dere matabugabo garatayevumera gutekarama mugeri mwiza bakanigisha umwogoro turi nubwo ribona amakiri mu ndebyinga mwuka byara mubyeyi rero uraza kunkunda nze ngusanga nivuga kuko turi ibigwari utagira ngo ni ngamwe vuga ngo ni piripiri n'ipine by'imodoka imbere imbwa baramaze ubugira utinge n'umusoro sobanura sobizwe n'usoro rw'umuco nyarwanda ngo nimuga muby'imbendesho byose n'urugira bimaye ngo burya ndi gasongo ndi muremure ndakandigira mu gaturagurika amazina yabyo n'insigo mu kizigo zose mubyeyi rero uraza kunkunda uyigeje umushimire nukumbere na mbere ndagushima namenye amakuru kizo twabakoye mwazishimye ndetse bidatinze mwatwemerera indongoranyo yicanwe cyane kikazime irembyange rukomeza turi ko abakobwa beza yimwe nkohaye rero sumutongere sinimuhagire ahubwo ndaza kubwira ikirimo erinze rwiri n'urucaca ngaje ngo zitazaca ibisebe mu manzi
yengiyo rero niyitegereza urasangamo akatsi k'umurura kazatuma umuhungu wacu akomeza kureba abakobwa biwanyu mubabyare tubajyane. Ubwo rero uraza kumundira ngore mu ruhanga rw'uruhanika nta makuru wamutsamutsitse mbanze tsirika icyaka nyuma naza kwitsamura nkatsikira. Mubyeyi rero urakoze kumpaye utu nubwo tutuzuye ariko ubwenge bwo kongeramo ijerekani y'amazi nkidudubira sinabubura. Ngo ndimara mikino nabaye umushumba nakubiza umugabo gakoni uko bareba nkanjye inka nzishoye. Umugore atakatiye umugabo ni pu nta mugabo agera cyo n'akanyafuka nk'uko nazatabarwa ndengajishowe. Batoranya akagabo ni sinda akagabo ndi umugabo. Ranya gasore ni sinda gasore ndi umusore. Gatanu vundi bushari ndanda ni buhandura. Mubyeyi rero aho ndi mu rwuri nagiye gushaka ubwatsi bwa ngabo nahuye n'ibibazo. Intare yane umutima urangiye nenda kwikubita hasi gusa indi kibonye ibituza n'ibigango mfite irikanga igira ubwo ibyo byawe rero uraza kunkundira umwerere kuri iyi nkoni si yo nkubita inka abazikubita ntibakazikamirwe. Biraza kuyinkundira yimera umugisha inka zaragize itazarwara uburenge. Nuko umubyeyi rero urakoze kumpaye ukama gasa nk'ubwatsi bwazo ariko naka nakabonye numva ndagakunze nkajyanye ari ikibazo. Murabizi burya njyewe ndi mu bantu bavutse bwa mbere ku isi Yesu avuka twari turi kumwe mu rwuri. Burya abashumba tubabara icyaha cyo konesha ariko nigiza tubabara icyo gutukana. Ubwo rero nimba hariho natukanye muraza kumbabarira kandi numvishe ngo bamwe batanze impano zabo mu butumwa bugufi abandi bazitanga kuri mobile money. Nanjye muraza kumwundira ikikiriza impano yanjye abageni bacu hari icyo bitwaye. Nuko ndashima databukwe ndashima n'amabukwe ariko cyane cyane ndashima uwamwegukanye. Nuko bageni bahire rero nyine imana yanjye nk'umutahira. Eba kameramani bakora akazi kabo kuko ufotora meza niyingora kandi no foto wajyana kuri banki bakaguha inguzanyo rwose. Bageni bahire rero munkunde murebane mu maso nanjye mundebe. Data abageni bacu mbarebye mu maso mbabonyemo akana mu jisho babonyemo Fisi na Fiyete Jire na Jire ariko nashaka bazabyare na Joseph kandi umva mukuru wa none umukobwa mwicaranye kuva kare twaje umutima utera nk'amasegonda asiganwa nk'amasaha nkibaza ibyo ari byo ariko nawe murebye nibuka ko Imana yampaye impano umwana yamaye gusa imitima bakundanye irambwira ati ntuzumvirize iyo bari mu cyumba. Ubwo rero byose rero byaturukaga ngo nasomye inyuma y'umukenyero mukuru wanjye wambaye ndavuga n'amagambo mbonyemo sinaba nababwiye. Nta kindi bavugaga ati ngwino mwari mwiza wabyawe nabeza ukavukira heza ukagira indoro nziza ukagira isoko nziza nagusaba ukanyakira none nkaba nguhawe neza dore uturabo twiza dore abasongo beza n'abako beza ati byose ni byiza n'umushumba mwiza kandi icyo bitwaye. Abageni bacu bazakundane bakira abashyitsi bare n'abana babo ako mushikiwa uzakimuhe nanjye mukuru MC Gatete. Imarama yewe bako
eshatu buri wese ahaguruka agira
barambe turi mubyara bawe nimukine maze ushira agahinda ku mutima yashikawe inuka ku mutima inuka ku mutima jiriwe inuka ku bakobwa nimukeshe igitaramo ye muhimbaza ababarora nimuberwe bakobwa ahubwo rero naho iyaguye babarora nimuberwe bakobwa abakunze nibabona nabakumbura mbafite marota ijoro n'umunsi nimuberwe bakobwa umusore ukuboko mwana wa yurumve wigira udatinya ibyaba tujyushugunya kure uko umakagwa mwana wa yurumve wigira uyarushinze ntukanamukozwe urashimuwe nshima
kengeri nshonje oya mama we waruta akumwega ndagukunda ndi mama uko nagukunze rwinshi oya mama we tukiri bato twembi ndagukunda ndi mama tukiri bato twembi oya mama we tukiragira n'utunyana ndagukunda ndi mama. Urakoze cyane reka nta bintu nkawe urabona umucyo uko bukeye n'abubona uburyo wasi tugusangiza uburyo watugusangiza iyo hatugusangiza yego inzu yakira ye reka umwana gutwaze dawe akugereze hariya bashaka gusangira ubu ni ubutumwa bugera ku mukambwe nicyo data yavuze ibindi byose byo turasangira ijambo ry'Imana riravuga ngo aho muzagera bakabakira neza muzahahesha umugisha twagiriwe amahirwe mwagendanye n'umukozi w'Imana twagira ngo